Afite ibintu byinshi, afite ubutunzi bwinshi, Mr. Guma. Charles agira ingeso. Jemba nabibonye. Ntabwo ashaka kumva inkuru atakura gutya ngo. Wowe mugomba burya ndabona niba muri no mu cyumba, arimo muri salo. Ntabwo ushaka kubwira Charles ibintu amagambo abiri atarakora hirita. Oya murebane gutya. Nubuye niho bigaragarira ko umbeshya. Ibyo nababwiraga. Umva ko twahirwa nigenje. Baraniga byanjye nihaye. Yego. Nabera n'ubwa mbere nabonye umukobwa ni kabushungu mbi. Oya se kandi ndifate. Rirariye. Urashaka inkoko riracita amafiriti riramira za salade. Nawe kwire kuruvayo. Mubizi se? Ndarifata. Ngo tugende nyine arabwenge. Ishyano ryankujeho pe windabuke. Umukandara ryarawufunze ririzinga ku munoboro ya mbere. Mfata gutya amaboko kugira ngo mfate ibere ryaryo ndakarebere rinepa. Kagira inkuru. Mfate ibere ryaryo risosoremo ndako rishyushye. Karanga pe. Kajya ukuboko akajugunya. Reka da. Ubwo arikunja. Ariturunwa cyakamari imana. Reka da. Kugeza mu gitondo ngiye kumva numva ikintu cyane seseme. Ngo mitikise. Ikige twahirwa yo kujugunya. Kuvuga ko yatashye amara masa. Jamais. Nabwiye yatashye amara masa. Biramureba. Umva twahirwa. Kwabya bari mu bugome. Niki si ubugome bw'iki? Twahirwa n'amafaranga yo gupfusha ubusa nahishyano jamais. Twahirwa. Ibintu muhoramo by'abakobwa bibiraho bitagera gute ko mbona ugiye kuzarara no muhungu haguma. Ugiye kuzamurarura. Reka reka. Yego. Yewe. Umva ye. Nkurikije umusore yatinyuka akandarura yewe. Nkurikije iki kiganiro. Gusa ngiye mukundira ukuntu abanyiterera inkuru naho urabizi ko tuba twizihiwe. Nkurikije iki kiganiro. Haguma. Ejo bundi umwana w'umukobwa mwari kumwe mu modoka wari umutwaye hehe kandi ko nabonye umwana mutoya. Uwe mwana naramubonye. Uwe mukobwa. Kandi ko nabonye umwana muto usa naho tuzize imyaka. Ngewe. Umwana nakubonanye umwana mu modoka wari umujyanye. Ese ko ari umwana nyine. Utareka muberekeye. Ubwo ushaka kuvuga hari akana wakangahera kuwa kane ejo bundi. Simbizi njye nabonye umwana. Oya da reka nkwereke rero buriye ukuntu byagenze. Kuwa kane ejo bundi nari mvuye ku kazi. No navuye mu rugo nyarukira ku kazi. Ngeze ku kazi nsanga hari imashini nibagiriwe mu rugo kandi hari ibintu ninyikeneye. Ako kanya rero mpita mvuga nti reka nsubire inyuma. Ubwo mu gusubira inyuma rero mpura n'akana, ariko ako kana mbere yuko duhura hari umukobwa mbereye se wabo wiga hariya hirya nawe n'umwana muto. Kwa rero rya kuri ya sitasiyo hariya ndi gukira mu mavuta mu modoka none nikamfata amazi hariya muri hariya kuri hariya maduka. Ubwo mba nayafashe mpura n'ako kana kati kaba karanyatase kati umva ati ngurira icyo gihe nta mafaranga nayo nihutaga. Ndavuga nti rero ikiba cyiza ari kuzansange mu rugo muri weekend. Ubwo muri weekend rero abaraje mukuza rero azana na kariya kana. Mukuzana kariya kana rero nyine baraza mu rugo barisanzura turaganira ndamuhereza amafaranga yashakaga ngo abe yifashisha dore ko abana b'iminsi nabo utamenye ibyabo baragenda. Mu gitondo rero naje ndi mu manuka rero mvuye mu mujyi. Kino cyaka nacyo nakasa mutwe ntabwo kumvugisha amagambo menshi. Hanyuma ubwo mvuye mu mujyi Mwiriwe. Mwiriwe neza. Nari mvuye ku ishuri nyine. Bari banyirukanye. Okay, ngaho reka mparike aho ku cyapa imbere ngwino umbwire neza. Ngo barakwirukanye? Bari banyirukanye. None se uri kujya mu rugo? Ya. Uri kujya hese? Nakubeshye n'ahantu ufite ho kujya pe. Injira mu modoka tugende. Iyo weekend nirangira nkuko bagatumye umubyeyi, nzakajyane nkageze he? Nkageze ku ishuri. Biyangire gutyo. Ntabwo ukagira imana ubu najya kwandavura kumpinja koko nanjye ariko mba igisekeje gitangaje. Haguma yabonye umukobwa mu nzira. Ibibazo niba n'umwana simbizi. Oya twekwa n'umwana simbizi arashogoshera cyangwa se karabuyera bimwe by'abana b'iki simbizi. Birangije Haguma kugira ngo agire uwo mwana impuhwe nuko agomba afasha umwana Akajya kumutereka iwe mu rugo. Umva impuhwe za Haguma. Oya nta kuba kumwe kuri hariya icyumweru kirangire mu cyane. Muceceke mbabwire. Biriya bintu ntago ari byo. Kuko wese wamujyanye iwawe hari umwarimu uriyo hari iki icyo wagombaga gukora icyo ugomba gukora uramwana mujyane umujyane ku ishuri umenye ibibazo yagize abe yasubira ku ishuri ubundi nubona ari na ngombwa n'ababyeyi be mu bavugishe urumva ko bamuhaye icyo uragira ngo mbigire Muze Charles mu gutegereza nyine igihe kikagera ukambwira Haguma uburi ikintu cya mbere kibi ni amagambo y'abaturanyi urabizi urubatse ngende umusiribateri zana uriya mwana iwanjye murere ayiwe noneho nkurikirana ibibazo bye mujyane ku ishuri muherekeze menye ibyo ari byo naho ubundi amagambo y'abaturanyi ntabwo yakira pe ibaze noneho ntinyuke mpirahire mfata agatama keza kakiri gatoya ngende ngashyira imbere ku isenga ry'impyiza nyine byo si byo umwana mufata umwana umujyane ku ishuri nk'icyo uvuze koko umugani umuntu yareba ukuntu yamujyana ku ishuri akanamenya n'ibyo bintu byari umujyana umenye ibyo ari byo ariko se ko uyu muntu yubatse wazanye umwana kubaka kiveho umwana cyane konge n'umusiribateri nkamujyana ku ishuri nkamujyana nk'umubyeyi siga ibyo ntawe bihuriye ahubwo byakanagonzemo ngo ni nko gufata umwana n'intama bakamushyira impyisi niko bimeze impyisi nyimwe se ahubwo rurimo impyisi 800 ugize mu bishaka ikongoro nibaza no mu bishaka ikongoro muza muze Charles hari mu bishaka ikongoro hari impyisi ubitaga ngo mu bishaka ikongoro iyo mpyisi yonyine bashaka gukucagura ikinono iminota ibiri inzara igahinduka ifu iriya mu bice b'imikongoro n'imikongoza umva ikintu numvise noneho ngo yaravuze ati ngo umwana ngo yagize arya ngo aratinyuka aravuga ngo ati ngo munyokereze ngo akantu noneho umwana aravuga ati ngo reka nkokereze ngo irabwe reka meraho meraho ceceke mbagira inama. Gusa ugira ngo ntibinsaba kuba igihari rero buriya nuko icyo ugomba kwitaho cya mbere nuko ibintu byose ugomba kuba wabishyize ku murongo. Iyo utabishyize ku murongo rero ibintu byose birapfa. Kandi ubushize ni nakweretse ya porogaramu tugomba gukoresha ntiwabyumva, sibyo? Rero ikiba cyiza nuko nza gushaka umuntu wo kongera kuguhugura buriya hari umanza ari byo byaba byiza. Oya ntacyo ikiba cyiza reka tuze kongera kuvugana yahageze nibwo byakubera byiza. Ako kantu ko turi kumwe hano mu cyumba turi babiri nta wundi muntu turi kumwe nawe urambwira agaki koko mbwira aho umwana mwenda kutwumva cyangwa no muri nonzo harimo undi muntu ntabwo mbizi ese wambwira de amen gusaba akantu urakanyemerera nta kibazo biraterwa n'akariko nutakanyemerera biraterwa namutse bikintu ubona ko ntabwo nakamu karize nawe ukarwaye niba arize ndakakwemerera nta kibazo ukuri be wambabariye ni ubwa mbere naba ngiye kumva ku mukobwa w'igikara nkawe kandi mwiza. Kumwumva gute? Kumwumva gute? Be ndashaka umwanya kuri iki gitanda. Umuhe iki? Umuhe ikira? Bebe, please. Urashaka umuhe iki? Ariko abahungu mwese nuko mwabaye. Umukobwa wese mwumva mwahura nawe mukaryamana nawe nta soni. Niyo wansaba imodoka cyangwa se iki? Ngende. Indege se wayima? Wowe muzi nabikora kubera ikize. Muyizane hano. Mujye Umukobwa w'igikara rata nkabona uhera hejuru uvuga ngo uri mwiza ngo bwa mbere nyine umukobwa w'igikara kuri iyi si atuye cyangwa ngo mwabaye muti nawe koko nari nizeye shiri mu izina ry'Imana nari nkwizeye ku rwego ntatekereza yuko wambwira ibyo bintu. Urandeba iki? Nisuko tuwigize umurokore, abarokore se bambara batya? Ubwo se mwambaye gute? Wambaye ako kantu ugenda wereka inzira yose ushaka kuvuga iki? Cyangwa ngiye waje. Ese uburokore no kuryamana n'abahungu no kwambara bihurira. Basi niba utananyubashye byibura wambabari kubaha Imana. Imana ariko umbwira uvuga Imana, abantu b'Imana bambara batyo se? Reka nkwereke niba umutima wanjye naramuhaye Imana kwambara ntaho bihuriye n'ibyo byose mu izina ry'Imana ukwiye kugira gute? Ukwiye kwitonda ugakunda umuntu uko ari, ntukunde umuntu gusa ngo yambaye ijipo ngo yagize gute. Urantengushye pe. Gusa abakobwa bicaye aho ngaho kurutaho. So nanjye bashakaga kunyicaza hano mwakijijwe koko. Ewe kubona abantu bagenda gusa nta kintu kibari mu mutwe ni ukubona umukobwa watekereza ndabona gutandukanye n'abandi bose wamaze reka nkubwize ukuri niba ushaka kuzaryamana nanjye genda mu rugo utange inkwano dukore ubukwe tujye mu rusengero tujye mu murenge nze ndyamane nawe nawe gutekereza ngo njyewe uzaryamana nanjye. Bayi gusa ntabwo ugiye kumva ngo ahaye umva please pe njye nzana gushaka kugira umugore ariko uzabikore washatse nta wundi mukobwa nzongera kuzana hano please. Kandi mwe bana yica abakobwa benshi uri uwa nyuma nta wandi ubu ugiye utampaye koko gutyo mwese n'iki niba hari uwakubeshye yuko imyambaro ihuye n'uburokore yarakubeshye nkubwije ukuri narahiye n'umutima wanjye wose n'Imana yanjye ko ntazigera ndyamana n'umusore uwo ari we wese ntarashaka kandi aho kugira ngo ube umugabo wanjye urahaza aho bica. Rero niba ushaka kugira ngo njyewe ubone ubwambure bwanjye uzagenda. Urambabaje. Wabaje gute se? Abahungu b'iki gihe ariko murakore. Murakore nyine. Genda muginga uzarebe kumbura abandi. Siye. Mukagenda n'ubukara bunuka. Nguvuze nguki? Mr. Guma.